Muriteguye? Twagiye. Yawurute lapi. Nakubwiye si impamvu nawe, impamvu nakubwiye ko. Ya mikino yacu nk'ibisanzwe, kutangiye kwikuramo umuhungu wanjye. None se tugiye kurushanwa? Tugiye gutangurana. Ubu nutangiye kumutera ubwoba. Ahubwo aranyica none. Mbese nanjye ni koko. Tugire nani. Okay, mu mwanya indi game iteye gutya mugiye kureba. Ndabona abakinnyi bari kwishyushya. Abakinnyi bateye ubwoba. Abakinnyi barishyushya, bari kugaragaza icyo bita inkoro, bari kwigaragaza bakereka abantu. Inkoro se ni ibiki? Twe ntabwo turi gukina inkoro hano. Amatuza. Ntabwo uzi inkoro, uri kugaragaza inkoro. Inkoro ni ibiki? Ko mukoraho ubundi. Mbese ubu ngaha tugiye gusambana? None turi gusambana hano. Ko mutangiye kurwana mutarakina se? Ubwo uri kurwanira ibiryo nk'umwana, uri kurwanira inaji, Gasana. Mwembe. Imyembe, yawurute. Erega nkeneye gukura. Ese uramutse urashaje wowe? Ngomba gukura neza, ntabwo uzi ko umukecuru ayarya neza akaba. Erega muri kuvuga mikoro, ntabwo gutya tuba turi kubumva neza. Are you ready? Yes sir. Yes sir, yes. Ubwo ari kumva ari gukirigitwa mu ntoki ze, ari kumva ashaka umwembe. Hagarara aha ngaha wowe. Nanjye mugabo. Nawe hagarara hirya, muzamure amaboko. Jya hirya. Oya, mbese Jya twajya kure. hirya. Nawe wigirayo. Muriteguye? Reka twitegure. Ameza. Uteze. Yegera inyuma. Gake. Yegera inyuma. Ese iyo umubyeyi wegera inyuma gutya? Mbese negera ahangaha. Aha ngaha hano. Santimetero 25. Ah. Nsigaye yegera inyuma. Noneho hahiye pe. Okay. Umwaka turawutangira. Akaboko hejuru. Ese wegeye inyuma? Maze ari kure yawe. Santimetero. Ah, papa. Shana yuko rero. Ariko wagize. Mbura kwa bunyindi gisambo. Okay, twagiye. Aha, are you ready? Muriteguye? Mumeze neza? Murumva mumeze neza? Umwembe uri kure. Umwembe uri kure. Umwembe wawe ukunze. Mere kuki? Niki kiri hafi ngo aricyo meraho? Na oya. Niki kiri hafi, muhungu? Ariko ntaco. Hari ibiri imbere ye biri hafi, hari n'ibiri imbere nanjye biri hafi yanjye. Okay, aha, akaboko hejuru, dutangire gutyo. Ndajya mbara gatatu nk'ibisanzwe, uhita ufata icyo nkubwiye gufata. One. Zamura ariko nisubire kugira gutya. Do ni gutya. Ariko none. Uku. Zamura. Nase ariko afite amaboko magufi yandi mugufi. One, two. Ese hano ugize gutya yuzuye. Nanjye ubwo ndashyira hano. Oya. Ariko se- Ase wamutinye se? Oya. Wamutinye? Uza kugira gutya. We ahita agira gutya. Yagomeza nk'igisa nawe. Wamutinye, wanikohoye, urumva wikohoye. Aha, one, two, three. Muriteguye? Twagiye. Yawurute lapi. Nakubwiye si impamvu nawe. Amenetse. Impamvu nakubwiye ko biri imbere ye, nawe uhereye ku kintu kiri imbere ye. Wowe uri kuzanamo ibintu bita ikimera n'ubwenge. Oya, nta kimenye ubwenge. Wowe se nta biri imbere yawe bihari? Wari kuvuga iki nese? Wavuze Yesu tuzishyira ku wavuze ruhande. ibombo. Ndetse kubajije se ngo ni iki, mvuge iki kiri imbere yawe? Ariko None se nawe ujya kagera. Sinakubwiye ko ukuboko Ase ibyo byamenetse ryari? Sinzi kubera izuba byagize nyine. Byagitsindiye nta ribi. Shyira ku ruhande ubwo wagitsindiye. Arara ako aho twatubonye akantu tugahanagura aho ngaho. Aha, dukomeze tubyutije, dore buri no kwira. Ego. Buri no kwira. Twagiye. Ako kantu gahanaguza no meza. Gira vuba vuba, gira vuba vuba, dukomeze. Gisama. Tubangura. Niko uragira uti mereye kugira imbere yiwe. No oyi, impamvu ntabwo ari iyo. None impamvu ni ntushaka mere kuki? Njye nazamu. Ngenda ahera ku cyo nshaka. Okay, nta ribi. None kamvuge bombo. Oya, nushaka kuyireke. Umwembe. Eh? Azamura. Wakunze umwembe. Uzi ko we yagize gutya ukayi. Okay, rimwe, kabiri, gatatu, biswi. Nabwo se ntabwo iri imbere yawe? Reba ahantu hamagariza. Dore we do uri kubara ari hano, urumva hano. Ngaho mugurane. Oya, ntabwo ariyo mpamvu. I. Jewe wamagaritsa. Wahabonye ahantu wamagaritse. Ariko we yegereye hano. Uri kujya gutya agahita agira gutya. Agahita afata. Noneho nawe. Aha. Oya, ntabwo turi mu ndi hano. Sindi hano. Aha. Ase ushaka ikibi nawe mwana. Okay, twagiye. Wowe rero uba stand by nawe. Iki cyo cyapfubye biswi igarura. Eh? Gute Kuko yayifashe yegereye hano. Oya. Aho ndahajurira. Oya, jya. Icara, icara. Ubwo ni ubusambo. Yicare. Nako zamura akaboko. Kuko aravuga ngo Ikindi cya vuga ngo ahubwo wowe uri muremure kujya kumanuka bya yayifashe. Reka da. Twagiye. Mbega. Twagiye. Rimwe. 2, Uri kuncunga. Oya. 3. Bombo. Uri kuzana iyi none yancunze. Eh? Eh? None reba hano ageze. Eh? Njye nagumye hano ariko we ari kuncunga. Oya. Shyira hano hagati. Hagati no hagati. Aha gutya. Aha twagiye. Ararya. Twagiye. 1, 2, 3. Inyuma. 1, 2. Nanjye ni inyuma. We bara. Mumeze neza? Cyane. 1, 2, 3. Shikarete. Ntayirimo. Nawe rero. None se ufashe iki? Nawe. Nafashe iki? Ubusa nyine. Njye nafashe iki? Nyine ubwo nose nyine kuki ufata ibitarimo? Kuki wavuze ibitarimo ariko tubaguca amazi? Nose se challenge? Oya, nuko namakosa ye. Ntabwo uvuga ibitarimo. Ndabivuga, ngenda bivuga. Komeza. Ngenda bivuga. Komeza. Ndabyanze, shyiramo aho ngaho. Nawe uri umugome. Iyo ni shikarete. Mu kanya nivuga n'amandazi urabona ntayarimo. Oya ntabwo bibaho, reka uvuga ibihari. Oya ntabwo ndabyanze. Ndabyanze. Nshatse nakuvuga ati. Egera nawe wongeye wabize twigire. Ariko se dore. Egera. Aha, dore ndi hano. Nawe ujya muri santimetero. 1, 2, 3. Amaboko maremare. Reka se kuvuga ibyo kunavuga. Ufite amaboko maremare. Ikibazo cyanyu rero ukuntu muri kuvuga. We vuga n'ubundi ndi Wowe uvuga gira 1, n'imboga. 2, 3. 3 nayirangije. Sana. Subizamo. Subizamo. Byose bishyira hasi. Ufashe 2. Ariko reka Didi ufashe subizamo kimwe. Oya. Ujye wafashe byose se. Ufata kimwe. Ufata kimwe mu byo navuze. Ose zira zose ni sana. Oya ndumva mvuge na Jisi. Yes ntabwo se ndanayizi ubundi byo No no gupfa gufata iki. 1, 2, 3. Umwembe. Wari wawukunze pe. Cyane waye shakaga kuva kare. Yahereye urubuto rwose nakunze mu bibiri. Nayo yabibuze. 1, 2. Kugugi budeba sha. 1, 2, 3. Go. Nawe uri kutujigisha bro. None se nyine Uri kutujigisha ukora ubugoryi. oya ntabwo ari ubugoryi. Abagomba kuvuga ikintu yateguye. None uri gufata ufata iki? None se ubwo kurimo kutujigisha nyine jijwa. Kandi twavuze ko tucakureba ukuntu ubwenge bwawe bukora, turi kububona. Urakora cyane. Bwo nyine twabonye ko uri kuyifasha. Zamura. Urimo urayifata. 1, 2, 3. Twiste. Ufasha bibishyira hasi. Subizaho. Ahubwo se reka nkubaze. 1, 1, 3, Ese wamanitse. 5. Kandi mvuze. Nase wumvishe ndirimba? Nyine 5. So umubare se mvuze? Twumva mu Kinyarwanda. Mu Kinyarwanda. Okay. Bagiye imbere aha. Sinagira ngo nyiresha. Kandi uragira urashaka gutwara inaji nakubonye. Ega bomba ni yanjye. 1, Zamura zamura. 1, 2, 3, 4. Dukomeze. 1, 2, 3. Sandwich. Ariko man nayo ariko nawe bakuzi ko mu kanya biraba birangiye. Twagiye. 1, 2. Ufite akaboko agusha hejuru. 1, 2, 3. Chapati. 1, 2, 3. Energy. Nayo nayibizi ariko. Yenda igisabo wabyihangana. Wari wayibizi kabisa. Abo se baramaga bangura amagakonje. Twagiye. Komeza. Baramaga agakonje. Baraza kunywa amagakonje sinjye ntabwo ibintu bishushe twagiye. Kuko ujya kuryama. Kuko nakujya ufite ubwenge buke bakakujya. 1. Ako se reba ahantu uhagaze. Reka nkwereke ahantu uhagarara. Nanjye urahanyire. 1. Ngira. Nawe ngo uruhagarare hano. Nawe uhagarara. Yego aha. Aha. Ni nyine. Ko uri imbere. Kandi niho unyeretse. Wese niho wese niho uri. Kirimo hagati. Oya, ariko wabyoroshya ibi, wabyoreye kandi mugome. Zana. Reka gutya abonye. Okay. Rimwe. Ikiri inyuma. Ariko se wowe? Ikiri inyuma. Mwongereye uburebure kandi. Ariko ni muremure. Afite amaboko maremare. Shyira hano hagati aha. Umwobo. Nyine na Ukuranye. Ikiri inyuma. Ikiri inyuma. Dore ahantu undi ikiri inyuma. Ikiri inyuma. Zagiye zagiye. Rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu. Bro, wari tumaze gatatu. Mbare. Ukavuga icyo dufata. Rimwe, kabiri, gatatu. Zamura. Aga yavuze bati umva si wavuze mama. Baba we. Wavuze. Rimwe. Reka nyishyure. Kuri ugize imbere hagati. Zamura ikiri inyuma kandi ufite amaboko Ese ko maremare. wagira ngo uri kuyigiza inyuma nkandi fata rero wagiye no mukino. Rimwe, kabiri, gatatu. Ubwo ni ubujura bukabije. Ntabwo ari ubujura. Aho yari ari. Mwegere inyuma. Nawe mwigeze inyuma. Kwigira inyuma. Rimwe, kabiri. Igera inyuma ariko. Ariko ko mana ko si ubundi. Rimwe, kabiri, gatatu. Rimwe, kabiri, gatatu. Uri mugome wa mugabo. Twist. Nawe yamanuye intoki. Ntabwo niba ubukoze. Wewe wacanganyije inyungu. Gasubizeho. Asubize ahubwo. Bagase kucyo tukana cyane mana. Ese ni igitutsi? Basi nsome. Watsinze nabyemeye. Aha, fair play rero. Kajyane. Ikindi Yari kumukorana no mu ntoki. Yewe. Umutsinzi. Bimeze bite? B. Icyo gitutsi ariko iwe sinawuha. Oya, nta kibazo pe. Urabitinya? Nta kibazo. Twarangije shu. Ntabwo ndi. Usha, mana, njya nkagukubita mu mutwe. Ugiye kumarika se? Yegora. Ugiye kumarika? Mpereza hano. Umva wa mugore we. Akira nimba ushaka. Akira. Nawe genda nimba ushaka kumukurikira. Uriya mukobwa se ni ngombwa Mukurikira nyine. kiransezera kuri phone mu rugo. Namusangayo. Akira, nta mugore, nta noza, nta mugore. Buri muntu wese ibyo yatsindiye. Nta nkokokazi yivuga isake ihari bika. Bika. Ngo nkanywe. Reka dusoze rero. Reka dusoze. Kayusi, igira ikintu ubwira abakunzi ba Noti Noti. Ikintu nabwira abakunzi ba Noti Noti TV. Amahoro y'Imana akomeze abaye namwe, mwuka musha muhire. Amarushanwa y'uyu munsi ni njye uyegukanye. Nawe yegukanye. Ntwaye ibikombe 5 kuri 3. Oya, ni kuri 2 ahubwo uyu nguyu kubera wenda ubushuti kugira ngo atanahomba n'agahinda n'akababaro afite misemo kumuha twist kugira ngo nawe agire ibikombe 3. Kugira ngo agire 3 Yego. kuri 5. Kuri 5. Ubwo ngubwo hari ikindi kintu avuga. Ubwo ni 4, ubwo ni 4 kuri 3. Mutsinze kangahe? Mutsinze 5. 5. Kabiri we. We antsinze 3. Ubwa kabiri. Oya, umutsinze. Ato mutsinze 3. Umutsinze 2. We ntabwo ari gutsindira rimwe kuva mwatangira. Ntagara cyane. Utwaye 5. Umwe araje avuge ngo Nzaza. araje Nyiyereka. Buri gihe ni kuvuga. Niko avuga. Buri gihe ni kuvuga ngo uzarebe ejo. Namujya ko afite ubwenge buke arananira. Kandi biransaba ko anyigira nkabanza nkamwigisha. Yego. Kugira ngo nazajya ajyana n'inda azajya atsinda. Turebe ibyo ari byo rero muri next episode. Ngo sezera abantu. Abakunzi ba Noti Noti TV, reka mbabwire nti cyane. musoze umwaka neza. Okay, urakoze cyane. Turahurira mu